Dutangiranye agafilimi kacu tubona umusore wicariye mu kagare, ubona ko rwose wagira ngo yaramugaye. Hanyuma turimo turabona abakobwa babiri bameze nk'aho bari gutegura icyayi. Umwe muri bo ni umunurse, ni umuforomokazi, nuko azanira icyayi uriya mugabo. Hanyuma uriya mugore usigayeyo ni umugore w'uyu mugabo. Umuforomokazi abwira uyu mugabo ati: "Nyakubahwa, akira iki cyayi, ndabizi ko kiri bukumerere neza." Uyu mugabo ahita abisundura byose, abikubita hasi, aravuga ati: "Nta kintu na kimwe nshaka." Umuforomokazi biramurakaza, ubundi ahita asubira inyuma, asubira yazana ikindi cyayi. Uyu mugabo agiye kongera kubimena, uyu muforomokazi ahita amubwira ati: "Sigaho utongera se nyine." Uyu mugabo ahita amubaza ati: "Se wowe murumva uri igiki?" Uyu muforomokazi aramusubiza ati: "Ndi umuforomokazi ukomeye, umugore wiyubashye kandi wubaha buri umwe uwo ari we wese uri hafi yanjye." Umugore we ahita ava yahise avuga ati: "Jimmy, please, sigaho, itware neza imbere y'uyu muforomokazi mushyashya mu gihe ari hano, sibyo?" Uyu mugabo yitwa Jimmy, ahita avuga ati: "Ntabwo mukeneye ahangaha muri iyi nzu yanjye." Umugore we ahita amubwira ati: "Ibyo birahagije Jimmy, ndambiwe kumva ubwo burakari bwawe." Ubundi ahita amubaza ati: "Uraza kugumana n'uyu muforomokazi mu gihe ndi bube nigiriye mu rugendo rwanjye rwa kure?" Uyu mugabo aramusubiza ati: "Sigaho, ndaza kwiyitaho ubwanjye, kuko nanjye rega hari icyo nshobora kwikorera. Gusa nyine byaba bube ari byiza iyo nza kuba najyanye nawe, ariko uri kubona ko ndi ikimuga, ntabwo nshobora guhaguruka muri iyi ntebe." Uyu mugore we aramusubiza ati: "Eh, ubwo rero murashaka kumbangamira uburyo nirirwa nkwiruka inyuma, kandi ubu ngubu nkeneye kuba nagenda nkatembera n'inshuti zanjye. Ahubwo icyo ugomba kumenya cyo ni uko uri buze kugumana n'uyu muforomokazi, sibyo?" Uyu mugabo aramubwira ati: "Ariko Erika." Erika aramubwira ati: "Nta kindi nkeneye kumva, Jimmy." Ubundi uyu mugore ahita abwira umuforomokazi ati: "Sigara umwitaho, ngewe ubu ndagiye." Ahita akomeza urugendo rwe, arigendera. Umuforomokazi abwira uyu mugabo witwa Jimmy, aramubwira ati: "Nuza gukenera ubufasha runaka, ndaba ndi hariya mu gikoni, umvugishe, nta kibazo." Wa mugore aragenda, ahura n'uyu musore. Uyu musore yitwa Jose Daniel, barahoberana. Uyu mugore abaza Jose Daniel ati: "Jose Daniel, witeguye gukora buri kimwe se?" Umusore ati: "Nditeguye, kuko nzi ko nta kintu kibi turi gukora. Rega icyo ndi kugufasha ni ukwibagirwa uriya mugabo." Uyu mugore aramusubiza ati: "Ariko Jose Daniel, ibuka ko uriya ari umugabo wanjye." Jose Daniel aramubwira ati: "Ndabizi neza ko ni umugabo wawe Jimmy, ariko ibyo ngibyo ni ibyo mu mpapuro. Kandi ku rundi ruhande wibuke ko Jimmy ni umugabo udafite ikintu na kimwe ashoboye, sibyo?" Uyu mugore aramubwira ati: "Ariko aracyari umugabo wanjye." Jose Daniel aramubaza ati: "None se niyo mpamvu ugiye kurangiza ubuzima bwawe gutya, wikurura inyuma y'uriya muntu wamugaye?" Aramubwira ati: "Jose, ndumva ndi mu makosa pe." Jose aramubaza ati: "Mu makosa y'ibiki?" Jose aramubwira ati: "Urabizi neza ko uriya mugabo wawe ngo ni Jimmy atuma uba uri umwe mu bagore ba mbere kuri iyi si batishimye." Umugore aramubwira ati: "Yego, ariko nyine ni uko nyine aba mu kagare, nawe nta kundi yabigenza." Jose aramubwira ati: "Ariko ibyo ntabwo bimuha uburenganzira bwo gutuma umugore nkawe atishima. Kandi tuza, nta kintu kibi kiri bukubeho. Kandi umbabare rwose, wihanganire ibyo uri gucamo. Kandi nimba ukeneye akanya ko kuba uri wenyine, yes, nta kibazo, wakinjira hano mu modoka ugahumeka, ukarelaxa, ukihumekera, nta kibazo." Uwo mugore aramubwira ati: "Urakoze cyane kubwo kumfasha kandi ukananyitaho." Ubundi yinjira mu modoka, Jose Daniel ahita yifunga. Jose afata varisi ye, arigendera. Akurikiyeho Alejandra nk'umuforomokazi abyukira mu cyumba cya Jimmy, amuzaniye icyo kunywa, aramubwira ati: "Nyakubahwa, hari ikintu nkuzaniye cyo kuba wafata." Jimmy aramubwira ati: "Nta kintu na kimwe nkeneye." Umuforomokazi aramubwira ati: "Ariko nyakubahwa, ukeneye kuba wagira icyo ufata cyangwa se ukomeze kuremba birushijeho." Baramubwira ati: "Ariko sinakubwiye ko nta kintu na kimwe nkeneye? Ahubwo nsohokera mu cyumba." Umuforomokazi aramubwira ati: "Ariko wagabanyije iyo myitwarire mibi koko? Erega menya ko ndi kugufasha nk'uko umugore wawe yabinsabye." Ati: "Ngo umugore wanjye n'ibintu aba ari kunkorera?" Uyu muforomokazi aramubwira ati: "Ariko burya nawe ago akeneye nyine kuba yafata akanya akaruhuka, sibyo? Kandi wivuga gutyo, sibyo?" Ubundi umuforomokazi yegera uyu mugabo ngo ni Jimmy kugira ngo amwegure. Ubundi uyu mugabo ahita amubaza ati: "Ubundi ni ibiki uziranye hamwe na J Erika?" Uriya mugore w'uyu mugabo yitwa Erika. Umuforomokazi ati: "Ntacyo." Umugabo akomeza kumubwira ati: "Mbwira, mbwira se nyine, uramuzi? Uzi uwo bajyanye se?" Ubwo mara bamubaza nimba azi ngo bajyanye muri rwa rugendo yagiyemo. Uyu muforomokazi aramubwira ati: "Nta kintu na kimwe mbiziho pe." Ubundi umuforomokazi ahita yigendera, uyu mugabo amusiga aha ngaha mu cyumba cye. Ubona ko uyu mugabo rwose afite umujinya w'uko uriya mugore we yamusize, akomeje gutembera n'izindi nshuti ze, kubera ko uyu mugabo yamugaye cyangwa se yabana n'ubumuga. Umuforomokazi araza aruhukira aha ngaha mu ndorerwamo, aravuga ati: "Biragoye gukomeza gukurikirana umurwayi uteye gutya pe." Ubundi ahita ahamagara umugore w'uyu mugabo, aramubwira ati: "Umva wa mugore we, biragoye gukomeza gukurikirana uyu mugabo wawe pe, ndumva ndambiwe." Umugore w'uriya mugabo ubana n'ubumuga aramubwira ati: "Please Alejandra, mbabarira, komeza umukurikirane pe, ndakwinginze." Umuforomokazi aramubwira ati: "Umva, biragoye gukurikirana umurwayi uteye kuriya pe, kubera imyitwarire ye." Uyu mugore we aramubwira ati: "Umva." Mbabarira, nta kibazo, nzaguha amafaranga menshi, ariko ukomeze unkurikiranire uwo mugabo wanjye pe, sibyo? Iminsi mike cyane. Umuforomokazi nawe aramubwira ati: "Nta kibazo, ndabyemeye, ariko nguhaye umunsi umwe." Uyu mugore aramubwira ati: "Nta kibazo, umuforomokazi." Nuko wa musore watemberanye n'uyu mugore witwa Erika, uyu mugore ni umugore w'uriya mugabo ubana n'ubumuga, araza aramwegera, aramubaza ati: "Umeze neza, Erika?" Umugore aramusubiza ati: "Reka reka, nta na kimwe kimeze neza, Jose Daniel. Uriya mugabo wanjye ngo ni Jimmy akomeje guteza ibibazo." Uyu musore aramubwira ati: "Ngaho rero muhunge, uze ujyane nanjye twigendere tujye kwibanira." Umugore aramubaza ati: "Ariko ibyo murabitekereza gute? Urumva uburyo nazandikwa mu bitabo bavuga ngo ni njye mugore wasize umugabo we kuko abana n'ubumuga, nkakujyana n'undi musore?" Umusore aramubwira ati: "Ariko wamwitayeho igihe kirekire kandi bihagije, ntabwo uri kubyumva se?" Umugore aramusubiza ati: "Yego, ndimo ndabyumva, ariko rwose ndumva nta courage zo kuba nasiga umugabo wanjye, kabone n'ubwo abana n'ubumuga pe." Umusore aramubwira ati: "Ariko wabikora, Erika, wabikora ukamusiga, n'ubundi ukaza ugakurikirana aya mahirwe. Ubundi se gukomeza kuzabana n'uriya mugabo ubana n'ubumuga, rega uriya nta kintu amaze, sibyo? Ukaza ukajyana nanjye, aya mahirwe tubonye tukayabyaza umusaruro." Ubundi umugore mu kubyumva ahita amubwira ati: "Jose Daniel, ndumva umutwe uri kundya pe, ndumva nkeneye akuka ko guhumeka." Nuko uyu mugore ahita agenda. Ubwo kandi mu cyumba aho Jimmy yiryamiye atekereza kubyuka, aravuga ati: "Ese nta kuntu nshobora kubyuka nkaba nakigeza muri iriya ntebe?" Agerageza kwikurura ariko biranga, ahita yikubita hasi, arahamagara ati: "Alejandra, Alejandra we, fasha, fasha!" Ubundi uyu muforomokazi ngo ni Alejandra ahita aza, aramuterura, amwicarika mu gatebe ke. Umugabo amaze kwicara aramubwira ati: "Urakoze." Nuko umuforomokazi aramubwira ati: "Nta kibazo, ariko nyine ni ibi ngibi bizajya bikubaho mu gihe wumva ko udakeneye umuntu uza kugufasha aha ngaha." Umusore aramubwira ati: "Ok, nuko bigiye kujya bigenda rero." Umuforomokazi aramubwira ati: "Yego, nibyo koko. Ahubwo dore urabizi ko ndi umuforomokazi, ariko mo ndabona iki ngiki ari nacyo gihe cyiza cyo kugira ngo ube wajya koga." Ubundi ahita afata akagari, aramusohora ngo amujyane muri dushe ajye kumwuhagira. Bakigera hanze, umugabo aravuga ati: "Njyewe umuntu ushobora kunyuza ni umugore wanjye wenyine." Umuforomokazi aramubwira ati: "Ariko umugore wawe ntawe uhari rero, umuntu ufite inshingano zo kuba yakwitaho akakuhagira ni njyewe." Umusore aramubwira ati: "Ubwo rero niwe uri bunjyane muri pisine?" Umukobwa aramubwira ati: "Yego nyine, ni njyewe ngomba kukujyanaho, ubundi nkakwitaho." Umuforomokazi akomeza amubwira ati: "Ahubwo ugomba kugerageza kwitoza, ukimenyereza kuba wagira iki, ugakora udusiporo, kuko ejo bundi ushobora kugira gutyo ukabona watangiye kugenda, kuko uzajya kwa muganga bakuvure." Umugabo aramubwira ati: "Nshobora kugenda gute? Ntabwo bishoboka rwose." Ubundi bigaragara nk'aho Jimmy yari yemeye ko uyu muforomokazi amwoza, amujyana muri pisine, atangire kumwuhagira. Bari kuganira, umuforomokazi aramubwira ati: "Ubwo rero nta kibazo, ubwo ejo tuzajya muri thérapie." Thérapie ni ukugira ngo bajye kumwitaho, bamuvure amagufwa ye, imikaya itangire kumenyera, bagerageze no kuba yagenda. Umugabo aramubwira ati: "Reka reka, ntabwo mbishaka." Umugore aramubaza ati: "Se kubera iki?" Aramubwira ati: "Impamvu numva ko ntashobora kubijyamo ni uko numva mfite ubwoba rwose." Umuforomokazi aramubaza ati: "Ufite ubwoba bw'ibiki se kandi?" Umugabo aramubwira ati: "Mfite ubwoba bwo kumenya neza njyewe uwo ndi we." Umuforomokazi aramubwira ati: "Ariko nutaza kugira icyo ubikora, uraza kubura amahirwe yo kuba wagerageza kugenda." Umugabo akomeza kumubwira ati: "Ariko mfite ubwoba." Umuforomokazi aramubwira ati: "Ibyo ngibyo bigabanye ubwo bwoba, uri ikigwari kandi." Umugabo aramubwira ati: "Please, ntabwo ndi ikigwari, nta kibazo, ejo tuzatangira, nta kibazo, mutangire kuntoza kuba nagenda." Nuko tugarutse ku batembereye Erika na Jose Daniel, Jose Daniel azanira Erika icyo kunywa. Umusore aramubwira ati: "Akira icyo kunywa, kandi rwose wishimire kuba uri hano, urelaxe, wirinde ibintu by'ubwoba, sibyo?" Umusore agiye kumwegera, Erika aramubwira ati: "Sigaho, buretse gatoya, buretse." Umusore aramubwira ati: "Se kubera icyo byanze? Ugiye kumbwira ko utari kunshaka rero?" Umugore aramubwira ati: "Urabizi ko ntabyanga, ariko iki ngiki ntabwo ari cyo gihe cya nyacyo cyiza pe." Umusore aramubwira ati: "Nimba uri kwiyumva nk'uko nanjye ndi kwiyumva, ahubwo njye ndizera ko aka ngaka ari ko kanya keza." Umugore aramubwira ati: "Jose Daniel, nyitegereza mu maso kandi ubwire, ni igiki uri kunshakaho?" Jose Daniel aramubwira ati: "Ndashaka buri kimwe icyo ari cyo cyose cyawe." Umusore akomeza amubwira ati: "Kandi ntunyinishe, urabizi ko uri buri kimwe cyanjye hano kuri iyi si pe." Nuko bakomeza baganira kuri pisine aho batemberereye. Umuforomokazi ku munsi ukurikiyeho abyukira mu cyumba cya Jimmy. Jimmy aramubwira ati: "Ni ubwa mbere nahura n'umuntu akanyitaho bigeze aha ngaha." Umuforomokazi aramubwira ati: "Ariko nta kibazo." Nuko uyu mugabo aramubwira ati: "Please, umbabarire rwose ku buryo nakwitwayeho pe, sibyo? Umbabarire, ndabizi neza ko nakoze amakosa." Umuforomokazi aramubwira ati: "Wapi, kuko nari mbizi neza ko ndi gukora akazi kanjye." Nuko umuforomokazi aramubwira ati: "Ahubwo reka ndebe uburyo ki nategura amafunguro turi buze gusangira ku mugoroba, ukomeze ugubwe neza, sibyo?" Jimmy ati: "Nta kibazo." Nuko ku munsi ukurikiyeho, Jimmy ari gutemberezwa n'umuforomokazi witwa Alejandra mu kagare ke. Jimmy arabaza uyu muforomokazi ati: "Ese ubundi murapanga ibiki?" Umuforomokazi aramubwira ati: "Byiza, urakoze cyane. Impamvu twaje aha ngaha ni ukugira ngo turebe uburyo ki waruhuka." Uyu mugabo witwa Jimmy aramubwira ati: "Umva, hagarika iri gare ryacu, buhagaze gatoya." Ubundi Alejandra arakomeza kumurisha umunyenga, ubona ko yishimiye gukomeza kwita kuri uyu murwayi. Igare arisunika cyane, ririrukanka cyane. Jimmy akomeza kumubwira ati: "Hagarikira aho ngaho, hagarika." Bagiye kwikubita hasi, Alejandra ahita ahagarika, ubundi bose baraseka. Jimmy yitegereza Alejandra, aramubwira ati: "Warakoze kunyitaho kandi ukanyibagiza ko rwose ndi ikiburamumaro." Umuforomokazi aramubwira ati: "Ibyo rwose wibyitaho pe, wivuga gutyo. Kuba wicaye mu ntebe nk'iyi ngiyi ntabwo bisobanuye ko uri umuntu udafite icyo ashoboye." Jimmy aramubwira ati: "Impamvu nkubwiye gutya ni uko byose biterwa n'umugore wanjye, kuko hari igihe ajya yifata akamfata nkaho ntacyo ndi cyo mu maso ye." Umuforomokazi aramubwira ati: "Humura, uzakira." Ariko umugabo akomeza amubwira ati: "Ariko buriya urabizi, njyewe buriya hari ikintu njya ntekereza. Buriya njya ntekereza ko uriya mugore wanjye ajya anca inyuma akajyana n'undi mugabo, nubwo wenda ntashobora kubimushinja." Umuforomokazi aramubwira ati: "Humura, humura rwose, byose bizagenda neza pe." Nuko Jimmy ahita abwira uyu muforomokazi ati: "Wakoze cyane kuntembereza ukanansusurutsa, ngaho nsubiza mu rugo." Nuko Alejandra, nk'umuforomokazi mwiza, ahita ahindukiza uyu mugabo. Uyu mugabo ni umukire. Ahita amuhindukiza, ubundi amusubiza mu rugo. Mu kugera mu rugo, uyu mugabo arebye imbere abona Jose Daniel na Erika. Erika ni umugore w'uyu mugabo wicaye mu kagare. Jimmy ahita avuza Jose Daniel ati: "We, urimo urakora ibiki n'umugore wanjye?" Umugore we aramubwira ati: "Jimmy, tuza, kuko uyu nguyu ni mubyara wanjye, yari yaje kundeba ahangaha." Umugabo aramubaza ati: "Se ubundi kuki mutari mwambwiye?" Umugore aramubwira ati: "Kandi uratangiye, Jimmy. Ubu ngubu uje hano kugira ngo unyononere umunsi wanjye wose kubera mood mbi urimo." Umugabo aramubwira ati: "Ariko wa mugore we, nakubwiye ko ntagukeneye kongera kukubona uri kumwe n'uwo musore." Uyu musore aramubwira ati: "Ariko nari naje hano kugira ngo mufashe." Nuko uyu mugabo aramubwira ati: "Please, ndakwiyamye, nkwirukanye hano mu rugo rwanjye, kandi by'umwihariko nkwamaganye ku mugore wanjye. Murumva byaba byiza uramutse uvuye aha ngaha ukagenda." Nuko uyu musore ahita afata urugendo rwe, arigendera. Umugore nawe ubona ko byamurakaze, ahita yinjira mu nzu. Umuforomokazi abaza Jimmy ati: "Jimmy, byagenze gute ariko ubundi?" Jimmy aramubwira ati: "Uburyo byagenze, burya imodoka y'umuvandimwe w'uriya musore niyo yangize gutya, gusa bari baranze kuntabara." Umuforomokazi aramubwira ati: "Nuko nyine, nta kundi pe, sibyo? Tuza, nta kundi." Nuko uyu mugabo aramubwira ati: "Ariko nubwo natuza, ntabwo nkeneye kuzongera kubona uriya musore ari kumwe n'uriya mugore wanjye." Ubundi ahita abwira umuforomokazi ati: "Njyana mu nzu." Umuforomokazi afata igare rya Jimmy, ubundi atangira kurisunika bagana mu nzu. Umugabo mu kumwinjiza mu nzu aragenda ahita akurura akaboko k'umugore we, kuko umugore nawe yari ari kwinjira. Umugore arahindukira n'umujinya mwinshi, aramubwira ati: "Ndakurase nyine." Umugabo aramubwira ati: "Ntabwo nkeneye kuzongera kukubona uri kumwe n'uriya musore ngo ni Jose Daniel." Umugore aramubaza ati: "Se hari ikintu nigeze nkubwira cyaguhangayikishije, cyakuriye kuri uriya musore?" Umugore akomeza amubwira ati: "Umva, ndambiwe uburyo ugaragara n'uburyo umbangamira umunsi ku wundi. Ndakurambiwe we Jimmy, ndakurambiwe." Jimmy aramubwira ati: "Ariko wimbwira gutyo, Rika." Arakomeza amubwira ati: "Njye nzakomeza mbikubwire kuko ndambiwe uburyo umeze, sibyo?" Umugabo aramubaza ati: "Se nimba undambiwe, kuki utaka gatanya ngo dutandukane?" Umugore ahita amubwira ati: "Ahubwo ibyo ngibyo nibyo ndi gushaka, mpagatanya Jimmy." Nuko ahita akora mu gakapu, aravuga ati: "Alejandra, nk'umuforomokazi, akira amafaranga yawe, kandi warakoze kuba waritaye kuri uyu mugabo wanjye." Alejandra aramubwira ati: "Ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa pe." Umugore aramubwira ati: "Ariko nyamara mbere warayashakaga." Alejandra aramubwira ati: "Ariko nubwo narayashakaga, ubu ngubu rwose ntabwo akiri ngombwa cyane, sibyo?" Uyu mugore aramubwira ati: "Okay, nta kibazo, icyo ushaka cyose. Niba udakeneye amafaranga, ibyo birakureba. Icya mbere ni uko ukiri gukora aha ngaha kandi ugakomeza kuhakora indi minsi yose." Ubundi ahita amuhereza amafaranga make gusa. Atongeyeho ayo bari bavuganye, ngo ni uko yasigaye ku mugabo ufite ubumuga. Jimmy ahita avuga ati: "Uyu muforomokazi mo ndamushaka ko asinya kontara y'igihe kirambye, paka akazaza akajya akora ahangaha." Umugore aramubwira ati: "Wow, byiza cyane rwose, naze abari ahangaha, ajya akomeza kwitaho, no mu gihe ntaba ndi hano ajya akomeza kwiteho." Umugore agiye kugenda, umugabo aramubwira ati: "Buretse gatoya, Erika." Erika arahindukira, aramubaza ati: "Murashaka iki se?" Umugabo aramubwira ati: "Erika, urabizi ko rwose ntago njya nkunda kukunenga, ariko rwose ukunze gufata imyanzuro mibi." Umugore aramubaza ati: "None se wowe ni ibiki ushaka kunyigisha bigaragaza ko nkwiriye gufata imyanzuro myiza?" Jim aramubwira ati: "Umva Erika, biragoye kandi ni bibi kuba uri gufata imyanzuro yo gukomeza kujyana n'uriya musore ngo ni Jose Daniel." Umugore we aramubaza ati: "Si ubwo murashaka kugaragaza iki?" Umugabo aramubwira ati: "Nta kintu nshaka kugaragaza, ariko namenye ko icyumweru cyose gishize wakimaze uri kumwe n'uriya musore ngo ni Jose Daniel." Umugore ati: "What? Hari umuntu wishyuye se kugira ngo ajye ankurikirana aho ngiye hose?" Jim aramubwira ati: "Oya Erika, ngiye mu maso yanjye murabyibonera." Umugore we aramubwira ati: "Umva Jimmy, iyi nibyo koko, icyumweru cyose mu by'ukuri nakimaze ndi kumwe n'uriya musore ngo ni Jose Daniel, kuko wowe ntabwo nkigukunda kandi umbabarire." Ubundi umugore ahita afata ivarisi, ahita yigendera. Ajanda yegera Jimmy. Jimmy aramubaza ati: "Se wemeye kuzakora ahangaha ubuziraherezo?" Ajanda aramubwira ati: "Ndabyemeye, kandi rwose bizanshimisha gukomeza gukorana nawe pe." Umugabo ahita amubwira ati: "Ngaho reka tugende." Ubundi Ajanda aramujyana. Ku munsi ukurikiyeho, kuko yashakaga kumutoza kugenda, aramukangura, aramubwira ati: "Kanguka." Jimmy aramubwira ati: "Ndumva nashaka gukanguka ariko." Ajanda aramubwira ati: "Ndabizi ko bitoroshye, ariko nyine niyo mategeko ahari." Jimmy aramubwira ati: "Ndumva ntameze neza, wa muforomokazi we." Ajanda aramubwira ati: "Kandi nanone nimba udashaka gukomeza gukora cyane, umenye ko rwose intego wihaye utazayigeraho." Jimmy aramubwira ati: "Umva, ntabwo umeze neza, ntabwo uri kunyumva." Ajanda aramubwira ati: "Umva, wanzanye hano kugira ngo nkore akazi kanjye nk'uko ngashinzwe, mo ndagakora rero nk'uko ngategetswe. Byuka, byuka ubu ngubu." Jimmy aramubwira ati: "Ariko uri mukuru rwose, Alejandra, kandi umbabarire rwose, kandi wakoze cyane kubwo uri kunyitaho pe." Nuko nanone ku wundi munsi ukurikiyeho, Jose Daniel ari gutembera na Erika, wa mugore wa Jimmy, bagenda baganira, umugore atangira gutaka umutwe. Jose Daniel ubwoba buramutaha, atangira gutabaza avuga ati: "Nyaboneka nimuntabare." ¡Ayuda! "Nimumfashe." Ubundi Erika bamujyana kwa muganga. Jose Daniel abaza umuganga ati: "Se urumva muganga, ukurikije uko uri kumubona, uri kubona azakira?" Umuganga aramubwira ati: "Nkurikije uko ndi kumubona rwose, nkurikije uko namusuzumye, ibipimo nafashe, ndabona rwose azaguma uko nguko, nta mpinduka zizabaho pe." Nanone undi munsi, Alejandra na Jimmy bakomeza gukundana. Jimmy abyuka n'indabyo azishyira Alejandra, aramubwira ati: "Izi ndabyo nizo nakuzaniye." Alejandra aramubwira ati: "Urakoze cyane, kandi nkomeje gukunda uburyo ki uri kunyitaho pe." Jimmy aramubwira ati: "Alejandra, nawe wanyitayeho bihagije pe, kandi urabizi ko uruhande rwawe ari rwo ruhande rwanjye." Alejandra aramubwira ati: "Ariko ibyo ntubigire birebire." Jimmy aramubwira ati: "Noneho ngiye kamubwira ijambo rimwe, Alejandra, ndagukunda cyane." Ubundi akimara kubimubwira, Alejandra ahita ahobera Jimmy, ubona ko rwose bishimye, bameze neza. Nuko ku munsi ukurikiyeho, Jose Daniel abyukira kwa Jimmy atwaye Erika, aragenda arakomanga ku muryango. Jimmy yari yaramenye kugenda, afungura umuryango, arabaza ati: "Se mwe muje hano gukora iki?" Jose Daniel aramubwira ati: "Nari nkuzaniye umugore wawe." Jimmy aramubwira ati: "Reka reka, ntabwo nkimukeneye, ibyo byararangiye, uburyo yamfashemo narabubonye, ntabwo nkimukeneye pe, ahubwo ubwo mujyane ubundi umwiteho." Nuko bahita binjira mu nzu yabo. Jose Daniel na Erika nabo basigara hanze, ubona ko byabacanze. Jimmy na Alejandra basigara mu rugo rwabo. Umuforomokazi birangira akundanye uyu mugabo ngo ni Jimmy, kabone n'ubwo yari yaraje ngo amwiteho mu rugo, birangira bikundaniye kuko yamwitayeho bihagije, amwereka undi urukundo rudasanzwe. Jimmy nawe birangira amwiyumvisemo. Kandi ntabwo filimi yacu irangiye. Dukandire subscribe nimba dusozanyije, ukande like, wandike comment. Turabakunda cyane.